Banje kubasuhuza mbahanye ikaze mwe muri kureba nkiza Amafr TV muri kano kanya nizere ko muri mu bice bitandukanye by'iki gihugu cy'u Rwanda namwe muri nyuma imbibi zacyo ndizera ko muri munagahonda murimo ko ziri kugenda neza nkuko maze kwimenyera rero ni muri ya gahonda y'kugura no kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu n'ibindi ahangaha tukabibera muranga mwiza mugiye mufite gahonda y'kugura cyangwa kugurisha kimwe muri ibyo uyu munsi rero tubabereye mu karere ka Bugesera umurenge wa Ntarama akagari ko nakakanzenze naho tuje gushyira ku isoko uyu mutungo w'inzu muri kona n'inzu iri mu kibanza kinini gifite metero kare 720 noneho inzu ifite ibyumba 4 salon na sala manje cuisine stock Dushe na toilette ebyiri imbere mu nzu nyuma mu gikari ifite anegisi igizwe n'icyumba cyo kuraramo gikone cyo hanze dushe na toilette yo hanze noneho iyi nzu yubakishije brokesima nahantu heza rero nkuko nawe uri kubikurikirana muri amashusho urabona ko imbere isagura n'ikindi kibanza wakubakamo nandi mazu yajya byana amafaranga y'ubukode ku kwezi ahantu rero hari kugurishwa miliyoni 53 z'amafaranga y'u Rwanda duhamagare kuri 0788 584 15 kuri wowe rero uje kuri nkiza Amafr TV ari ubwa mbere ukawishimiye ibyo dukora ntutambuke udakoze subscribe ni kuri ryo jambo ry'umutuku iri munsi y'video ukandeho nyaganyiza neza ugera kugira ngo ujye ubu ambere mu kubona ibyo tugufitiye tukimara kubishyiraho ngaho rero komeza kwihera amaso imiterere n'ubwiza bw'inzu uduhamagara kuri nimero iri munsi y'ivideo kandi ndagushishikaza no kureba n'izindi video ziri kuri urubuga murakoze mukomeze kugira ibihe byiza.